Mwiriwe bwana Shukurani. Mwiriwe. Turi ku mugoroba kuri uyu wa gatanu ni ku itariki ya mbere Ukuboza 2023 i Kigali mu Rwanda tuze ku isaha 2 z'umugoroba. Nkaba nifuza kukubaza amakuru agezweho by'umwihariko ajyanye n'imirwano ikomeye imaze iminsi iri kuba hagati ya M23 ndetse na FARDC. Amakuru mashya nayahe? Amakuru mashya urebye uyu munsi iri wituje muri Repubulika Demokratike ya Kongo by'umwihariko amaze iminsi habera imirwano. Ariko ikiriho muri uyu mugoroba biragaragara yuko n'ubundi imyiteguro y'imirwano ikomeje kubera yuko bimwe mu bikoresho bya FARDC byari byagiye ku rugamba biri kuza, ariko nanone abasirikare benshi baracyari mu bice n'ubundi bitandukanye bya teritwari ya Masisi. Yego, mu mwanya tuvugana ku rubuga rwa WhatsApp mbere yuko twinjira mu kiganiro wambwiye uti nubwo imirwano itabaye urabona urabona ko M23 yiteguwe na FARDC, urambwira uti kuri uyu mugoroba urabona hari imodoka za FARDC ziri kugarurwa mu mujyi wa Goma, byo bimeze bite? Yego, nyine nibyo nakubwiraga by'ibikoresho bitandukanye bikomeje kuzanwa nyine mu mujyi nk'uko bisanzwe birimo birataha. Ngira ngo nagari ubwa mbere tubibabwiye mu gitondo, ubundi cya kare akenshi FARDC izamura ibikoresho cyane cyane hano mu kibaya cya Kibumba, niho bakunda kujya ama BM agera kuri abiri. N'ubu rero ku mugoroba arimo arataha, ubona yuko nyine uyu munsi nubwo nta mirwano yabaye ariko ibikoresho byagiye, ubu rero birimo birataha. Yego, birimo birataha. Kuki babijyana bagataha batabikoresheje? Baba batinye kwinjira mu mirwano cyangwa biba bifite ikindi byagiye gukorayo? Urumva mu busanzwe bajyaga bagenda bagiye kugaba ibitero, ariko noneho muri iyi minsi bisa naho harimo umutuzo, ntabwo wamenya impamvu. Nimba ari akavuyo turimo turumva muri FARDC ndetse n'abayifasha bose karimo karateza ibyago bagatuma batarwana, ntabwo turabimenya. Ikindi kandi nanone bagomba kubijyana kubera yuko muri iyi minsi bisa naho bafite ubwoba ku mutwe wa M23 ushobora kuba wagaba ibice bitandukanye. Ngira ngo murabizi ko hari amakuru ko bari kugenda bigarura n'ubundi uduce tumwe na tumwe kugira ngo abaturage babe bagira amahoro. Urumva rero baba bafite n'ubwoba yuko isaha n'isaha bashobora guterwa. Yego, reka dukomeze dutere intambwe dukora urugendo twerekeza i Masisi ahitwa Irubaya. Ngo ingabo z'u Burundi ngo ziri mu biki? Ntabwo ari Irubaya gusa, biriya nakubwiraga kuri message uhereye yewe no mu mujyi wa Goma ukagenda za Mushakiyo yose, ndetse ahantu hose hari abasirikare benshi aho FARDC ya diployinze magingo aya ngaya. Ingabo z'u Burundi nizo zirimo ziragaragara cyane cyane mu bikorwa bibi by'uburaya, ubusinzi n'ibindi bikorwa bibi rwose. Ntabwo byoroshye noneho zirimo ziriyandagaza ku rwego rwo hejuru. Ngo ariko hari abandi bantu bidiployinze nabo? Uri kuvuga kuri diployinga gute? Ngo hari abandi bantu ngo bavuye i Goma berekeza muri ibyo bice bya Mushaki ndetse n'abandi batandukanye bajya Irubaya bitewe ngo n'akayabo k'amafaranga yahamenetse. Urumva ikiriho ni nacyo nabyo bikomeje kugarukaho ku bitangazamakuru bitandukanye hano, cyane cyane bitegamiye kuri leta. Aho barimo baravuga ngo FARDC ihembwa amafaranga make, none abacancuro bari guhembwa menshi, none batangiye kwigira mu ndaya, bamwe batura urugamba n'ubundi nta kintu na kimwe kizatuma rutsindwa kuko abari u Rwanda ntabwo bahari. Urumva rero ibyo ngibyo byo rwose uvuga nibyo, indaya zirimo zirazamuka zavuye mu mujyi wa Goma, kubera ko mu mujyi wa Goma benshi bifite ubwoba bw'ubuzima. Ibyo ngibyo by'indaya nta musiviri ukibijyamo, ubwo nyine bagiye aho abasirikare benshi baherereye. Ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye, barimo kwandagara cyane cyane Abarundi rwose. Yego, abo basirikare b'u Burundi bari kujya muri ibyo bikorwa bamaze kudizatinga cyangwa n'ubundi babifatanya n'akazi? Abakiri ku rugamba urumva habaho gusimburanwa ku mapatrouille, aho baba bari baherereye habaho gusimburanwa, cyane cyane nko muri iyi minsi aba atari imirwano ari ugucunga umutekano wabo n'ibigo byabo n'ibikoresho byabo. Abatari rero mu kazi rwose ngo barimo barigira mu ndaya. Hari amakuru numvishe ngo hari n'igihe bafata agace wari uyoboye urugamba hari ibindi bikorwa ahugiyemo, byo ni ibiki, bigenda gute ubundi? Jangan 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 j
ni bya bindi bya byo kuyobora ariko mu byukuri uyobora byinshi ehe uga yuko wabare mari yobore bibye nyine afite abiyobora nako byoroshye nakaka reka dukomeze n'aya makuru yacu tujye ku ngingo irebana n'uko Muventura bwa mbere yavuze ku makuru yuko yaramaze iminsi atangazwa n'abakore n'abakozi banjiki kaiko Guillaume nk'uko benshi babivuga ndavuga abanyamakuru bamaze iminsi bashinjwa kubogamira ku Rwanda rwa FRDC aho babiri bamaze iminsi batangaza amakuru yuko Muventura yabifite abacanshuro Kwa Muventura yatangaje ko nta bacanshuro ikoresha ndetse ko ifite imbaraga zihagije itakigomba kuba yakiyambaza izindi mbaraga. Kugeza ubu ngubu mu byukuri wowe amakuru ufite ndetse nibyo wiboneye nibe kuri ingingo irebana n'abacanshuro bavuzwe muri Muventura. Amakuru mfite ahubwo nanjye nendaga kukubwira ngo ndebere kuko nigeze kumva ikiganiro cyawe nigeze kumva rwose urimo urakoresha ikoranabuhanga cyane cyane ucunga ya ndege ko yaguye mu Rwanda yaguye ngo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo nari ndashaka kuza kukohereza ariya mafoto y'abariya bacanshuro ngo ndebere aho iriya foto yakomotse ariko rwose hari umusore duturanye ukora ibintu byo gutanga indirimbo n'amafilime uyu munsi nakamushyiriye nanjye kuko nari mfite amatsiko none nza gusanga ya mafoto rwose yaraturutse mu Burusiya ayandi yaraturutse muri Ukraine bikomeza nyine kugaragaza yuko Njike Guillaume akomeje kubeshya cyane uyu munsi rero kandi yanashyize hanze n'ubundi n'andi ma video agaragaza n'ubundi ibinyoma benshi bakomeje kumwita umukomediye bakavuga bati kubera icyo utajya ku rugamba ahubwo ukirirwa muri studio urimo uracaka ibyo ubeshya abanyagihugu mbese urebye yabaye umutumwe editeri arimo aratanga rwano rero rwose ngo yabaye ngo yabaye ngo umudice yabaye umwediteri kugira ngo abe yajya ku rugamba buriya ariya amashusho ntibabayereka Kisekedi akaba ari yamwoshya agatuma atayoboka inzira y'ibiganiro yareba ari amashusho akavuga ati igisirikare cyanjye kirakomeye abahungu banjye bari gukora akazi kandi mu by'ukuri ari video beditinze kuko ndatekereza ko Kisekedi ntarigeragera ahabera imirwano ngo abone ukuri nawe ni video areba niba bamwereka zira video ntibyaba ari byo bimushuka wenda nk'uko bamwe babivuga cyane rwose ahubwo birababaje cyane kuko nk'ubu ngubu amashusho yashyize hanze kuri uyu munsi avuga ngo ni abarwanyi ngo ba M23 usibye ko iyo bavuze M23 bahita bongeraho ngo cyangwa RDF igisirikare cy'u Rwanda ni abana byarangije kumenyekana ko ari abana bakuye bavuye mu byamo mu byabo noneho bakaba nabimuwe n'intambara bakabakura mu nkambi aho bari barishwa n'inzara ngira ngo babanje kubagaragaza mbere na mbere basa nabi babiri mu buzima bubi none babeshya ko ari abM23 bafashe yego rwose uyu munsi yabishyize hanze yongeye kubishyira hanze ntabwo ari ubwa mbere yabagaragaje sinzi nimba aribo banavugaga ejo bundi rwose hari umunyamakuru wari wabitangaje ngo bazagaragaza ngo abafashwe bavuye muri M23 ni abana nyine kubona yuko bihabanye rwose n'abasirikare ukibaza nabyo biteye isoni kubona ari abo basirikare bagaragaza biteye isoni rwose cyane kubera yuko ni abana umwe w'imyaka 14 undi w'imyaka 17 babategetse rero ibyo bavuga nuko ariko n'ubundi akomeje guhabwa urw'amenyo Njike Gaiko Guillaume rwose yego kuba bakomeje guhimbahimba amakuru atariyo cyangwa se fake news kuki badahitamo inzira y'ibiganiro bavugisha ukuri aho kugira bafate umwanya bawuta bakora ibyo nakita ko bidateze gutanga umusaruro nyine urumva ni politike yabo bafite cyane cyane benshi bakomeza kwemeza yuko bifite bihuriye no n'isubikwa ry'amatora rwose ni bimwe birimo biratangira guhwihwiswa ko n'aya matora ashobora kutazaba ikindi kandi mu kupanga kugaragaza nyine faiblesse yabo urumva nta urumva kuvuga ngo urugamba ruratunaniye byo nago ntabwo ari ibintu bapfa kuvuga kereka bemeye ngo ibiganiro bigiye guhita ariko ntabwo bapfa kuvuga ngo urugamba ruratunaniye niyo mpamvu bahora bashaka utuntu rwose bagenda bahuzahuza kuko rwose nkajike ku mbuga ze zose ahoraho utu video bagiye baterateranya bagenda bakuramo ibinyoma byose yego
Reka dusimbukire ku ngingo ikomeje kugarukwaho, tuje kuri nimero ya gatatu na nimero 20, ngira ngo wamenye aho twerekeje. Nabyumvise ko twerekeje mu matora, kuko abo ngabo nibo bakomeje kuvugwa cyane mu matora, wenda ngo twakongeraho nenda ni Fayulu nimero 21, ariko nimero 20 na nimero gatatu rwose bakomeje kuvugwa cyane, ndabyemeye twashimbukiye mu matora. Yego, twibutsa abadukurikiye ko nimero gatatu ni Moise Katumbi, naho nimero 20 ni President Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, umuhungu wa Etienne Tshisekedi wa Murumba. Nibyo nibyo rwose, urumva nawe ubazi wagira ngo uvuka hano. Yego, akaba uyu Tshisekedi akomeje kwibasira cyane Katumbi, ibintu byateje ikibazo gikomeye. Ni mu gihe kandi kuri uyu Tshisekedi yibereye i Dubai mu murwa w'ubucuruzi, aho yitabiriye inama mu gihe byari biteganyijwe ko agomba gukomeza kwiyamamaza. Kuba Tshisekedi atahaye umwanya wo kwiyamamaza, uko yifitiye icyizere hari abandi bagabo mushaka. Yewe, nago mbizi ko ariyo mpamvu, ahubwo wenda ubwo iyo nama yagiyemo nuko yaba ifitiye akamaro igihugu, wenda niko mbitekereza. Ikindi kandi afite n'abandi bagenda yohereza, ariko ndumva yakohereza abandi mu nama akabanza gangana n'urugamba rwo kwiyamamaza, kuko ndatekereza ko amatora nicyo kintu yagashyize imbaraga cyane abandi bahagarira igihugu. Rimwe na rimwe rega bishobora kuba ari no gutinya, kubera yuko amaze kujya ahantu henshi asa nkaho arimo araseba abaturage bamusebye, urumva nabyo ni ikibazo. Nabyo ni ikibazo mu by'ukuri, bishobora kuba nabyo byaba impamvu, bishobora nabyo kuba byaba impamvu rwose yo guhunga ibice bimwe na bimwe. Ngira ngo murabizi ko igoma yarateganyijwe kuhaza ariko ntiyahaje, akaba batinya se ko bagenda bamunenga, akaba ari byo bituma atajya aho biyamamariza. Nabyo rwose birashoboka cyane, kuko bikomeje kugaragara ko arimo aragenda asebera mu bice bitandukanye. Yego, nshingiye ku byasohotse mu itangazo ya Juventus yashyize hanze ku munsi w'ejo kuwa kane ku itariki ya 30 Gushyingo 2023, mu bo Juventus ishinja kugaragara mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi n'ingabo z'u Burundi zirimo. Izo ngabo z'u Burundi zo ni ibihe bikorwa zaba ziri kugaragara mu by'ukuri bihabanye no kuha uburenganzira bw'ikiremwa muntu? Urumva ikiriho n'ubundi bari gufatanya na FARDC ndetse na FDLR mu bikorwa byose abarimo byo kugaba ibitero ku baturage ndetse no kunyesha mba za M23, ariko bikarangira n'ubundi abaturage aribo bagize ibyago bikomeye. Urumva rero n'ubundi barafatanyije na FARDC, niyo mpamvu nabo bagomba kwitirirwa ibingibi, nubwo bamaze kumenyekana amakuru yuko benshi batazi naho biva naho bigana, kubera ko baje bazi ko bagiye mu butumwa bwa Yasenone bisanze mu ntambara yo ku rwego rwo hejuru ya M23. Urumva ni ikibazo. Yego, ibi bigaragaza ko ingabo z'u Burundi zicitse intege cyangwa se zikomeje guterwa ubwoba n'ibiri kuba. Ibi ni bibaye kandi mu gihe SADC iri kwitegura kohereza abasirikare muri icyo gihugu, ariko Perezida wa Namibia akaba yatangaje ko atazohereza ingabo mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Kuba iki gihugu cya Namibia kidashaka kohereza abasirikare, ibyo ntibishobora gukoma mu nkokora abandi basirikare ba SADC bagombaga kuza. Ibyo byo rwose bigomba kubaho, kubera yuko ndatekereza rwose ntashidikanya ko ejo bundi tuzajya kumva tukumva hari abandi ba perezida babihakanye, kandi urabona ibintu byasaga nkaho bigeze ku musozo, byasaga nkaho nyine izi ngabo zigiye kuza. Ngira ngo murabizi ko tunibutsa abantu ko hari hateganyijwe ko ingabo za Yasenzi zaba ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ejo bundi ku itariki 8, ubu harabura iminsi 7 gusa. Ikindi kandi iki gihugu nacyo gifite ibibazo byinshi, kubera yuko n'ibijyanye n'amatora byendaga kuba bigiye gutangira, urumva harabura amezi 3, none intambara ziracyakomeje. Rero biranashoboka ko iki gihe ibihugu byinshi bishobora no kwanga kohereza izi ngabo za SADC muri iyi mirwano ikomeye ya M23 ndetse na FARDC, kubera ko igihugu gisa naho kizabamo n'intambara nk'iki. Ubundi bihugu byose bishobora no kugira ubwoba, kubera ko bisa naho bashobora kuba n'izindi mvururu ziturutse ku matora. Urumva nimba iyo umuryango w'ibihugu by'Uburayi watangiye kwikura mu basheferi,
mubazareba no ko abazareberera amatora ubwo nubundi n'ibindi biro bigomba gutekereza cyane bikareba ubundi iki gihugu n'icyo kujyamo kurwaniramo muri iki gihe kuko byashiduka bimwe na bimwe byinjiye mu ntambara bitanaje. Yego, shukurani, wari umaze kubikomoza uravuga uti ingabo za East African Community zisigaje iminsi igera kuri 7 ngo zive muri icyo gihugu. Mu by'ukuri urabona izo ngabo zifite gahunda yo kugenda? Oya rwose, nta gahunda nta cyerekezo. Ibi ngibi ndatekereza muri bibuka kugira ngo zijye kuza igihe byafashe bisa naho zategerejwe, numva hari zizakemura ibintu byinshi cyane kandi koko harimo ibyo zakoze, ariko muzi process byatwaye. None ubu urabona hari process n'imwe koko yari yaba, hari inama yari iteganyijwe yo kuzahuza ingabo za SADC n'iza East Africa, ndatekereza ntabwo yari yaba ngo tubere ibyo byemezo mu by'ukuri byifashe gute. Uko byasa kose ntabwo baragenda rwose. Yego, wenda reka dusapoze ko zagiye, ubona ari icyo cyuho bizatera mu gihe izo ngabo zaba zizinze utwazo zikava ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri zone tampo zari zimazemo igihe, ubona byagenda bite? Ikiriho magingo ayangaya iyi ntambara ya M23 na FRDC, wenda reka tuvuge ziramutse zigiye mu gihe wenda hagitegereje imyiteguro kuri SADC itarahagera, wenda ngo basimburane mu bice bitandukanye, cyangwa se SADC ikaza itafite gahunda yo kujya muri zone tampo zitandukanye, ikintu cyahita kibaho diregite byihuse n'ikijyanye no gusohoka mu mirwano ku ruhande rwa Bazarendo, bagahita berekeza mu bice byose byari birimo izi ngabo za EAC, noneho bagatangira gutesha umutwe abaturage. Ni ukuvuga ngo intambara yahitana none yongera gukwira imishwaro yose M23, noneho igahita ibona akazi kenshi ko kongera gufata ibice byinshi, kubera yuko Abazarendo bahita bicamo ibice ndetse n'abafugereri bagahita bigira mu baturage kubatesha umutwe, kubiba, kubasanga n'ibindi bagati intambara. Yego, dukomeje n'amakuru ari kuvugwa kuri izo ngabo za East African Community Regional Force. Ngira ngo wari wampaye amakuru y'ibyabereye i Rucuru, hatari kuvugwa inkuru itari nziza, ndetse urambwira uti ibyabaye ntabwo byashimishije abaturage. Iby'iyo nkuru byo byifashe bite? Iyo nkuru wenda ikigaragara ni uko wenda tutavuga ko bifite aho bihuriye, kubera yuko yo ni impanuka yabaye ku basirikare ba Uganda PDF, noneho igirabona nabo rwose ihitanane muri Rucuru nyine. Byabaye ku munsi w'ejo ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 11, noneho rero ni Rucuru hafi mu birometero 24 uvuye ahantu hari umudugudu. Noneho rero ingabo za Uganda zakoze impanuka y'imodoka nyine zigonga abantu, ariko abaturage numvaga bavuga ngo bariye karungu kuko ngo iyo modoka yagenderaga ku muvuduko munini binyuranyije n'amategeko agenga kugenda ahantu hatuwe cyangwa se mu nsisiro. Urumva ibyo ngibyo? Yego, niko byagenze, abaturage bari barimo babyinubira, ariko ni impanuka nyine uko byasa kose ni impanuka, kandi murabizi ko ingabo n'ubundi imodoka za gisirikare zikunda kwihuta. Ibyo ngibyo byo ni ibisanzwe, urebye wenda nabo bavuganye, wenda ubavugishije bavuga ko wenda abaturage babaye kurangara, kubera yuko nanone ntabwo bari guceceka kuko hari umuturage umwe wapfuye ubundi nawe arakomereka. Urumva nabyo ni ikibazo, ntabwo nyine bari gucecekura, byumva ni ibisanzwe, ntabwo baceceka. Ariko umwuka mubi waje guhoshora ku buzima bwasubiye mu buryo, cyangwa hari izindi mpagarara ziri gukora? Kuko tuzi ko kenshi Abanyekongo iyo hari ibyo batishimiye bajya mu mihanda bagatwika ibintu bakamenagura ibindi. Urumva habaye umujinya mwinshi ndetse bajya no mu muhanda, ariko nyine byaje guhosha kubera yuko nyine murebye ni umujinya w'ibyo ngibyo, kubera yuko nta kandi kagambane rwose kari gahunda k'izo ngabo zaba zabikoranye umujinya, kuko si isasu bateye, si amasasu, ntagari ubujura, ni iki? Ni impanuka nyine. Yego, ni ikibazo.
Uravuga iki ku bavuga bati Bwana Kisekedi ndetse n'inteko nshingamategeko aho kugira mufata umwanya mushya kongera etados yeje mwakabaye mutegura ibiganiro ibazo bikarangira uwo bibona gute ikiriho nibyo nibyo rwose kuganira ni ibintu byumvikana erega nta mahirwe namake yigeze ahabwa wendi yo M23 ngo nono M23 yigaragaze nk'abana wenda bibira n'abadashaka kumva igihugu kandi n'abana b'igihugu baturutse imihanda yose ariko mu gihugu bamwe n'abari bavuye mu munsi zimaze imyaka hanze abandi bagiye bava hagati mu gihugu bakajya kwijoininga n'abandi urumva nta na rimwe bigeze bahabwa amahirwe ngo binjizwe wenda muri ibyo biganiro bahabwa uburenganzira n'abandi banyagihugu noneho ngo bananirane tuvuge ngo bongeye gusubira mu ishyamba urumva ni ikibazo gikomeye nanjye rero kijyanye no gushyiraho gahunda y'ibiganiro numva nagishyigikira nta mpamvu yo kuba bataganira n'abanyagihugu bagenzi bacu yego kuba kugeza amagingo ya inteko nshingamategeko yongereye igihe etat dossier yaramaze kwemeza ko M23 ari umutwe w'iterabwoba ugomba kuraswa ukavanwa ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse hanatowe itegeko rivuga ko nta mutwe witwaje intwaro uzongeragwa kwemererwa kwinjira mu gisirikare cy'igihugu ibi byabarakekaga byateje muri iki gihugu ibi ngibi ngira ngo mu murabibona ni intambara nta kindi ni intambara zihoraho mu baturage intambara zidaherereye mu nzego za gisirikare gusa kubera yuko haba hariho ikintu cyitwa kwirengagiza barabizi neza ko rwose imitwe itwaje intwari hari ni myinshi ni myinshi ikindi ubu kontorora igisirikare ubwabyo ni ibintu bigoye kubera ko abasirikare bahora badizatinga umunsi ku munsi bati igisirikare bigira mu mitwe yitwaje intwaro bigira kwishahurira kubera yuko kontorore y'igisirikare ubwacyo iri hafi cyane ubwo rero nta kindi ni nta bindi byago nyine ni iby'intambara iby'intambara mubona nanso uba mubona ari nayo mpamvu ndi no kutubaza n'aya makuru muri iyi minsi ni uko nyine mubona igihugu cyacu kirimo mu byago by'intambara ikomeye izi nizo ngaruka yego abaturage bo bavuga iki kuri igihe twa dosiyeje bavuga iki kindi usibye urumva abaturage mbere na mbere ku nzego z'umutekano bisa naho ari abantu baba badahuje kuko ntago baba bahuje imyumvire n'urugero umuturage aba yumva we icyo ari ukwigendera akikorera imirimo ye ariko kubona imbunda kubona intwaro abenshi binabatera ubwoba urumva nabo benshi babona yuko abayobowe mu buryo gusa naho ari uguhora mu kikango birabababaza abenshi baba bafite ubwoba rwose ntabwo bishimiye iyi miyoborere bishimiye imiyoborere y'abasivili ariko nyine ntabwo biba byoroshye nta kundi babyakira ndetse bamwe banatangiye kuba babimenyera kugeza n'ubwo mbese bamwe batangira nabo kumenya yuko umutekano ari bo bazawicungira nyine bakajya no gukora iyo icyo nakwita nko kudiringa noneho bakaba nabo bakwigurira intwaro bakirinda umuturage ugasanga afite intwaro mu rugo urumva rero bamwe banatangiye nyine kuba nabo ari abantu bashiritse ubwoba